Okay, ndabashuje rero bakunzi b'uru rubuga. Uyu munsi tugiye gukora ibyo bita ibirayi biseye. Mu cyongereza numva babyita ngo ni potato puree. Ndaza gukenera ibitunguru, ni igitunguru urebye kimwe, n'utu tubiri, n'ibyo nkoresha kugira gusa ngo umuntu abone ugire uburyohe, bigire uburyohe. Ndaza no gukenera amazi, nkenere amavuta yo gutangira gukaranga, ndaza kuza no gukenera amata, ndaza kuza gushyiramo amata, ndaza gushyiramo na kaberi gatoya cyane ariko, kaberi ndashyiramo gato, aka ngaka karahagije. So, ubwo rero ndahera ku bitunguru kwanza, ibitunguru ndagerageza gukata duto dushoboka, kabisa bimwe bita gucopinga. Ndakata gato, ku buryo ndi bukate nk'uku, utu. Cyose ndagikata nk'utungutu tungana gutya. So na tungurusumu rero ndagerageza nkate dutonya nk'uko no ku bitunguru byagenze nkata duto kubera ko kugira ngo ni mbese gu yose isohoke kabisa none ize kuza kujya mu birayi. Hari akantu nari nibagiwe kubabwira, ndaza kuza gushyiramo iyi muscade kugira bitanga gu nziza. Muscade ndakeka abari mu Rwanda nabo mwayibona. Noneho ndashyiramo na poivre noire, ndaza gushyiramo n'umunyu, ibyo ni ibisanzwe. Noneho rero ubu ikintu ngiye guheraho, ndabanza ndacana, nacanye ubwo ngubwo, ndafata amavuta ya olive. Ushobora gukoresha amavuta ayo ari yo yose, nshyiremo, si ngombwa ko ushyiramo menshi. Ahasigaye ngahita nshyiramo bya bitunguru na sereri, ibitunguru na tungurusumu. Ufite na sereri washyiramo, icyangombwa ni ukugira ugutanga gutu. Nibya kanya gato tu. Ya ubu rero uko bimeze ibi birahagije, nagira gusa ngo umwuka usohokemo. Igikurikiraho ni iki, bya birayi ndahita mbishyiramo, ahasigaye dusimbize nka kwa kundi wacu tubigenza, mbese ibitunguru bibe birimo. Ahasigaye ndashyiramo amazi make, ushyiramo make ashoboka. Nateganyije gushyiramo akarahure kamwe kuko aya mazi turayateka kugeza igihe yose ari bushiriremo. Ndashyiramo umunyu, ubudeja ndahita nkushyiramo mukeya ariko ku gikonyuma ushobora kongeramo undi. Ahasigaye mbitogose, nibimara gutogota biba ngombwa kupfundikira kubera ko amazi atarengereye, biba ngombwa ko ndi bupfundikire umwanya wose ndi bube mbitetse. Nibimara gushya ubwo turongera dusubire. Ubu mu kanya ariko muri aka kanya ushatse nabisimbiza kugira ngo umunyu ubanze ugeremo ubu uri hose mu mazi. Ubwo turasubira bimaze gushya, ni nk'iminota 15 gutyo. Aha, bya birayi byacu rero ubu ngubu birahiye kuko biba bigomba koroha kabisa. Dore ukuntu bimeze rero, urabona ko byoroshye pe, urabona ko byoroshye. Noneho rero igikurikira aha ngaha mpita ndabanza nshyiremo iyi pepper cyangwa se black pepper gakeya, mpita nshyiramo iriya muscade nayo nshyiremo gake. Utayikunda ntiwayishyiramo, si ngombwa, gusa njye ndayikunda irimo. Ahasigaye nshyiremo beri nk'ikiyiko kimwe kinini tu, icyo nkoresheje. Ubundi ahangaha amazi ntiyanashizemo yose, haracyarimo utuzi dukeya. Ushatse wakoresha umwuko, ugafata umwuko ukagenda unomba nomba nomba nomba. Gusa njyewe hano mfite ikindi kintu nkoresha cyo kugira ibirayi, nicyo mfata gutya nkagenda nkoresha, ariko n'umwuko biremera. Okay, ndongeramo amata rero, ndashyiramo amata, uragereranya make make. Uko rero sasa ngatangira nkabisya.
ako ndibukomeze umunyu wo ntawo nashizemo kuko nari nawushyizemo ndabanza numva urimo ubundi ndawongeramo nyuma persil ngiyirimo deja agahumuro ka persil ndagakunda karimo rero ibirayi bisebe byacu kaba turabirangije mukanya ndaza kubereka icyo nge ndi bubirishe ariko wabirisha ibintu byinshi cyane byinshi pe ya ubwo ngibyo birarangiye rero mukanya ndabereka nyine icyo biri bujyana nabyo naho mukanya so rero murabona ko namaze kubishyira ku isahani za bya birayi byacu biseye ngiye kubirisha rero inyama za nyama rero ndi burishe ni zingizi hano muri kureba shiraho ni rwose ni inyama zirimo n'imboga tu sasa ubwo nababwira nti munyifuriza apeti naho ubutaha mugerageze mu rugo ukaba video wayikunze ukande kuri cya kibuto cya subscribe tubishatse kubigera rero nka bimwe byo kudekora nabwo ehana ndabashyiriraho akarabo hano kabisa karimo urukundo rwinshi cyane tubigire gutyo bye bye turi kumwe bye.